intambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo binkongi y'umuriro umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo binkongi y'umuriro Baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo Yesu kuneka Arabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo Yesu kuneka Amati kunurugomo imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro Amati kunurugomo imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro Yose wabireka agakora kireka yajya sanga ibimirika yajya tamba kimurika Vuga numve ntikivuga Mukomere cyane n'umukunzi wanyu mako akaba cyakigabo gisa nabi kuri babandi basa nabi mu mitima n'ubwonko Ndabaramukije rero kandi mbifurije amahoro y'Imana ndagira ngo tuganire kandi tuganire ibintu bitoroshye ibintu atari ibyo gukinisha ibintu bitari ibyo gutumwanya muri iki gihe kuko biramaze kugaragara ko turwana n'abantu benshi cyane mu nzego zitandukanye turwana n'abicanye ku mpande nyinshi cyane abicanye bavuga ko ibyo bitabare badakina politiki ariko ari abagambanyi abicanyi bihisha mu mana bavuga ko bo basenga ariko ari kugira ngo batwice bucece tutavuze ntitunabakeke ibyo byose rero ndagira ngo muri uyu mwaka nabwe ngo ntaguza gurika birimo nta mikino irimo ntabyo kwa ngo mama wararaye oya aha ngaha tugomba gushaka inzira naho bipfira hose uyu mwaka tukabishyira ku murongo Murakoze rero nkuko bisanzwe reka mbashimire abantu mwakomeje kunyereza amafoto nasabye amafoto y'umuntu bita Rusaro Claudette mwarayampaye ayo mafoto narayabonye kandi nibyo koko nasanze ariyo amafoto ya Claveri mwayampaye n'amazina nayabonye yuzuye mwagize neza ikindi kuri case yo muri South Africa turacyayikorera kazi nimugira ubwoba izi kese zose nabwiye ko zifite iminsi 90 kugira ngo dushyire muri ka gatabo ariko kandi ntimuvuge ngo iminsi 90 ya aho bari hose tugomba kuba turumbura ikindi nuko nkuko nababwiye ya makuru mbabwira ko abantu birengagiza ngo ntacyo avuze ntacyo amaze ari gukora akazi nshimira abavandimwe muri Mozambique bampaye amakuru yuri ya Ndagije Benjamin mwamubonye ko tukimara kubivuga ko twari dufite amakuru ko ari ikigari kandi n'ingendo ze ni mwene wabo nuri yango Stanley niba rinde ntimumbaze ntabyo je nari nsanzwe nzi ariko amakuru yu yawe nari nyafite mwumvise rero ko igihe narushyashya amaze kubona ko twabavumbuye na gahunda ye y'ubwicanyi akorana nabo abonye ko bango nyuma y'imyaka 20 n'ingahe ngo ageze mu Rwanda mujye murikiraho ngaho ntabwo ajijisha abana icyo nababwira cyo kimwe mukomeze mukora akazi igihe narushyashya mwabonye ko batangiye sinzi uko babivuga mu rundi rurimi ruraho ngo batavuga ngo ndabatutse ariko kandi nimukomeze kabisa akazi tugakore uyu mwaka ni ukubavumburaho bari hose waba uri mwene wabo na mako waba uri mwene wabo nande byose tugomba kubishyira ku mugaragaro kubera ko ibintu twakomeje twasanze tuvuka abantu biziriringa mu bintu bafite 12 tubibamo kugeza n'uyu munsi ku buryo umuntu akubwira ngo muri kumwe muri politiki ariko wari ibintu abamo ugasanga arutwa no kuyireka ibyo bintu rero bigomba kuvaho kubera ko ahisi igeze nta
nta gihugu gifite abaturage abene gihugu bameze nk'abanyarwanda ntawo baba kwisi niyo mpamvu bona ibi byose bikomeza kwiziringa ku banyarwanda kuko n'abantu badashaka kubabo berekana gasura keza berekane kubo ari abana beza berekane bo ko ari abanyamico myiza ko ari abasirimu buhabaha imana ibyo byose nta na kimwe bakwiriye bako abaturage batinya kurwana uburenganzira bwabo nta gaciro bafite kuri yisko ikije cyose kiraguhitana niba ushaka igihugu cyawe kiba igihugu gikomeye igihugu gifite ubwisanzure rwanya karengane nta hantu ku isi y'Imana abaturage bagihakwa nko mu Rwanda umuntu ajya kuvuga umva ngo nyakubahwa perezida wa Repubulika bije gute uri kumusabara mutenga gutunganize n'abitagishobotse naveho abayobozi bacu bategetse ba no ibyo bintu no nabwo ariko biri siko biri muri makerere ndagira ngo tuganire kuri ingingo ariko hakaba hari undi muntu wampaye amakuru uri mu Rwanda ambwira umugabo ngo warufite abagore babiri mu mategeko noneho bimaze kumenyekana aratoroka aragenda muri zampunga mahano nababwiye reka nze ndebe niba biri muri telefone izindi telefone zindi kure ubwo nibidashoboka rwose ubwo naheje ubwo butumwa nzabusoma ejo ndabona nabwakombye kuba buri muri telefone ariko na indi nta mfite hano hafi yanjye ubwo ubutumwa nzabusoma ejo ubundi butumwa mfite nubwo abantu Ohio Dayton Ohio Dayton hari urusengero narwo rwamaze kuba urwo nkotanye gusa abicanye niho baruhukira muri Dayton go rusengero n'abapasteri babo n'abahungu babo byose byo ngibyo byose amakuru turayafite turacyakusanya tugomba kubabwira abantu bitwaza ibintu by'Imana bavuze kuri Imana musenga ntabwo ari Imana ndabavuze kuri bantu barajye bakihisha bafite ironda koko bafite amacabire nyaba bafite ibiki barangiza ngo bari gusenga Imana imbaraga mutakaza ngo muri kubwira Imana n'umwanya mutakaza muhako mwakoresha inusu yabyo mukabohora igihugu Imana imeze guca Imana y'ibigoryi nibaho ndababwiza ukuri ntahantu ho gukoresha amaboko hakoreshwa amasengesho naho na Imana yaravuze iravuga byose birabigeze ku muntu shyira amaboko yayo hasi none urajya kurokora abaturage abanyarwanda bicwa buri munsi ukajya gupfuka mu gasenga kora kuri gukwepera mu kiriziya ukwepera mu masengesho yo kwiriza utazi n'ibyo wiriza ibyaribyo ntabwo uzi aho ugomba gukoresha urukero ntuzi naho ugomba gukoresha umuriro ntuzi aho ugomba gukoresha amazi ntuzi naho ugomba gukoresha umuriro muswa wese umunebwe wese umubeshyi wese wikunda wese mu rusengero mu rusengero umuswa indyarya uwikunda umunebwe udashakura ibibazo by'igihugu ucunze ku mutekano waza ngo byose bimuhire yigirahe mu rusengero bakuzuzwa imyuka mpora mbivuga ibi bintu mpora mbivuga buri munsi nkabivuga mumbwire ko hari ahandi hantu hari abaturage birirwana Imana mu kanwa cyangwa nuko mutayizi aho munsi yabiyeretse bamwe ntabwo muzavuga ati tubabare ntabwo twari tuzi ko ari kuteye Gideon ajya kurwana n'abamidiyani barasenze cyangwa bafashe intwaro David ijambo yavuze ngo ungabize Goliath nta ntwaro yafashe hajya kubona ukabona mure twebwe ntabwo rwose twibereye mu mana Yesu ashimwe haleluya mina mana yataza kuba abantu bitangiye Afrika ngo barwane ibyo ubu bivuga ikizakubwira abantu babicanye batwihishemo bamenye kugira neza ku Imana ariko ntibazi kurengera ku Imana kurengera ubwoko bw'Imana nabyo bazi
umuntu akaba afite ubushobozi afite amaboko afite n'ubwenge ariko kubera ko ashaka ko mu munezero abandi bahangayitse he ntukoreye ijambo ry'Imana iratubwira mwebwe basiramu b'indyarya gasanga umuntu we ari gupanura business iri kujya hejuru abandi bari mu rugamba yarangiza twebwe rwose twararokowe twagize gute eh njambareba baswa n'abanebwe nk'abareba ibintu babamo ikindi abenshi uzabasanga muri zangambanye za mpunga mahano ariko umuntu uzaza muri urugamba turimo yitwaje iyobokamana adashobora kudoma urutoki umuntu akaba aba mu rusengero iminsi irindwi atazi ibera hariya amasengesho ntawe yanze birakaba niwe wari n'ikimuga nta kindi kintu ushoboye ukavuga ati jyewe mana ongera abasore bacu imbaraga kugira ngo igihugu kive mu kaga hari umubyeyi numvise kare bari kurira ngo abantu babashimuse bajye abanyarwanda nibave mu marira niba gukora ibintu nka biriya ntibiri bwongera gutabaza bagukora ibintu nk'ibyo ngibyo wicara utekereza rimwe kabiri gatatu bahora bavuga gute nimutarwanira uburenganzira bwanyu niki duhomba twebwe bakwatsa ubutaka bakwatsa umutungo nta kazi ugira inzoba barayishenye niki uri kurwana kuki bebo wiyahura cyangwa ibikorwa remezo wiyahuraho gahundi hari nuko abaturage b'abati u Rwanda bagomba kwirukanwa mu Rwanda bakavaho mora mbibabwira ntabwo ari u Rwanda rizabibaye ku isi bibaho kubera guhakwa cyane umuntu akagihagahakwa akagira naho yiyita idebe idebe ry'idebe ridashobora kugira icyo rigemarira imbaraga umuntu atakaza hakwa n'umwanya afata abitekerezaho imbaraga umuntu atakaza areba ahantu ashobora guhungira ngo arahungira mu mana azi neza ko akwepye azi biri kuhaba niyo mpamvu uzajya usanga bamwe imitima yarabishe kubera ko hari ikimurimo cy'ukuri hari n'icyo ashyira ku munwa umuntu ukamubwira uti nyabuna dore abantu bamerewe nabi bimeze uku duhereza umusanzu ugira gutya akakureba ngo ngire ngo mba mu mana ngo Yesu yarankijije nta Yesu wicuca ubaho ndababwiza ukuri keretse niba ari undi Yesu wavutse muri iyi minsi tara undi nasanze bavuga uwo mugabo bavuga nawe yageze umujinya kubita abantu mu isoko uwo mugabo umuvuga nawe yararyaga nk'abandi yarababaraga nk'abandi ariko ubuswa bw'abanyafurika umuntu aragenda akihisha mu mana bakirigaho baboroga ibindi ntumubaze niyumva ko n'uwo munezero afite ko mu gihe intambara ijeho ntagire umutabara ko munezero yawubura bandi barirwa bashima imana ati mana warakoze wagize neza kuba tugejeje ibyabari ihariye ntubimubaze ngayo masengesho ngiyo mana bamenye ariko ntabwo ijya yibeshya ntijya yibeshya abandi indyarya kajya ukajya gushima imana ukitaka umunsi ko mu rusengero usengera ari umuntu uburara urya bigoranye mpora mbivuga gute ugenda ugahinduranya ibikwenda ku cyumweru ikindi ugahinduranya uzi ko hari umuntu umaranye umwaka yambara agakweto kamwe n'ishati imwe warangiza ukambara ngo wamenye imana uwo muntu udashobora kumenya umusengana uzamenya igihugu ntaho gukwepera urugamba ruhari mu mana aho nushaka uve kuko iyo ni mbi cyane ushobora kugusubiza ikagusubiza ikubye inshuro igihumbi Hmm.
abantu rero bacinya nkoro ngo twabivuze kandi turi kubashakisha muri iminsi mubashaka ho bihishe hano aha haba hano muri Houston Texas aba muri America aba muri Dayton bindira turaje tubavuge rusengero ngo rwatangiye barwita rw'interamwe aka kanya intore zamaze kugwigarurira winjiye muri America wese agomba kubanza kwibaruza hari n'urwo rusengero mbabwira ko ibya bigo by'abahutu bikomeje kusinzira no kurangara ngo biri mu mana ngo hari ikintu imana ngo amasezerano gw'imana ariko cyakora usibye kurera nitonda icyo nababwira kimwe nuko buri munyarwanda hari ibintu bigeze ntacyo muhomba byose barabibatse nimwegure intwaro wo wihamba umwihambeho kuko abicanyi ni benshi bamaze kwagura imipaka ibyo kwitwaza ngo umuntu n'uyu ngo ni umurundi ni umunyakenya no mutanzania hapana abantu nimufungura amaso ubu abacuruzi babonye business nziza cyane yo gufata amafaranga yo kubica mwebwe ubundi FPR ikabhemba amafaranga mwitonde kubacuruzi murambivuga mwitonde kubacuruzi murambivuga buri munsi ntago bacuruzi bose ari babi ariko bacuruzi ubona buca mu gitondo ukabona afashe isafari ngo aragiye ngo harahagiye ngo ari umuntu agiye gusura kumbe yagiye Kigali ayo amafaranga n'amabwiriza araje ejo wajya kureba ugasanga umuntu abayeho udashobora gusobanura kandi ejo mwari muri gusangira igikoma mwitonde ntabwo ngiye kurondogora hari amakuru ndi kwegeranya nko bisanzwe muri kimwe ndi gutegura mu ntangiriro za weekend gutegura cya kiganiro cyanjye cyo mu giswahili mukomeze musabikanye amakuru muyahererekanye kandi amakuru muyame amakuru ni ingenzi amakuru tugomba kuyabyaza umusaruro mwabibonye rero ko ndagije uriya Benjamin Mozambique amakuru mfite muri Mozambique ari ukuri bamaze kubona ko turi kumushakisha kandi abiye tubizi nibwo yagiye hehe muri Rushyashya n'igihe buri ari kwishinganisha ariko ntaho baducikira ntabwo umuntu umwe ashobora kwica abantu umwe babiri batatu bane batanu nta rukoba rw'ingona afite nta rukoba rw'imvuba afite nta rukoba rw'inzovu afite abo bantu narabivuze nibigaragara ko umuntu ari kwicisha abantu ntabwo akoze muri beto numva ukuntu imeze niko rugamba tugomba kurwana abantu bakava mu bwoba iri mbivuga ndi seriye nta bwoba mfite ibyo kujya mukomeza mwihisha ngo uratinya kuvuga intambara ngo ejo ngo utagenda kandi abantu bari gushira bari kukwicira mu ntambara wajya kuvuga intambara ukakanja manuka ukarya iminwa cyangwa ukwepa andi magambo si uko bimeze abantu bamaze gushira urugamba muri gutinya n'undi mu rurimo niba murimo rero ni mu Rwanda ntabwo rongiye kubatindira nkuko nabivuze mfite byinshi cyane uyu munsi ubwo na hejo tuzongera tuganire ariko ayo makuru muzi ko ngewe nikundira makuru ni muyazane tuyabyaza umusaruro ubundi bataye bose bajya kuvuga kugena Rushyashya ko bamakuba bashukaga ko atabyo babagamo murakoze reka mbasere naka karimbo n'ubundi natangije ubundi tugire ibihe byiza wakorandore ntikikora turi byacu twikoreye niyo ntambwe y'abagabo vuga numve ntikivugwa korandore ntikikora turi byacu twikoreye niyo ntambwe y'abagabo umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo ujyo b'inkongi y'umuriro hari abajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga si ukureka uburyohe si ukuneka amatiku n'urugomo nk'imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro
siyo soko y'amahoro siyo soko y'amahoro ibyo byose wabireka agakora kiyireka yajya sanga ibimirika yajya tamba kimurika yajya tamba kimurika.